ubuzima bwa ekipe uko bumeze, tumaze iminsi turi mu kiruhuko kubera ekipe nasiyonali. Hari abakinnyi bahamagawe muri ekipe nasiyonali ndetse n'abandi bacu bagiye bahamagawe mu andi ma ekipe nasiyonali. Ubuzima buraho, tumeze neza muri rusange, tumeze neza. Abavuga ko ubukene ari bwinshi muri icyo bihugu kinga babiri, urumwe abivuga uko abishaka ndetse wenda uko bimworoheye, cyangwa rimwe na rimwe akanabivuga uko abyifuza, ariko ntago nkeka ko ariko bimeze nk'uko babivuga. Kiyovu ni ikipe y'abafana, ni ikipe ishobora kugira ikibazo nk'uko izindi zose zagira ikibazo, ariko nta gikuba cyacitse muri Kiyovu cyangwa ngo rube rukinga babiri nk'uko bivugwa, ntago ariko bimeze. Nta makuru nyine umuntu wese avuga ashaka akanabivuga uko ashaka. Ndakeka nta muyobozi cyangwa umwe mu bari muri komite ya Kiyovu Sport yigeze avuga ayo magambo. Ibibazo bihari ni ibibazo biba mu mupira w'amaguru, nta birenze bibi. Kuba twaratandukanye n'umutoza nk'uko bivugwa, ntago hari ibibazo byabaye muri Kiyovu ndetse tugihangana nabyo bikomeye, byo kuba twagwa mu makosa ndetse n'imitego. Nkeka ko byaduhaye isomo, byaratwigishije ku buryo icyerekeranye no gutandukana n'umutoza, turimo turumvikana uburyo twatandukana mu bwumvikane hatabayemo imanza nk'izo twaciyemo amafaranga kubera amakosa yari yarakozwe. Twebwe rero tugerageza kubitwara buhoro ndetse biciye mu mategeko kugira ngo turebe ko twatandukana neza. Ni muri urwo rwego rero hari ibiganiro turimo n'umutoza Kuklas kugira ngo dutandukane biciye mu mucyo. Ntabwo Kiyovu yaza idafite undi mutoza. Nitumara kugirana ibiganiro byiza na Kuklas nk'uko tubirimo, ibindi muzabitangarizwa byanze bikunze hazashaka undi mutoza. Kiyovu ifite ubuyobozi bushyashya, hari ibyo yasinye na kontra ye, ubuyobozi buriho butasiporuta, ariyo mpamvu twahisemo ko turangiza amasezerano twebwe na Kuklas mu bwumvikane. Niyo mpamvu dushaka gutandukana n'umutoza mu bwumvikane, nta bibazo bibayemo hato na hato tutazaregwa, tukongera twagwa mu mutego nk'uwo twaguyemo. Juvenal yari yayoboraga Kiyovu aza guhagarikwa, niyo mpamvu hariho n'inteko rusange. Sinzi nimba twatumije inteko rusange kugira ngo higirwemo ibibazo bimwe na bimwe birimo n'ibyo bya Juvenal warumbajije, birimo nko kuba ekipe yaracungirwaga muri Kiyovu Sport Company ikaza kugarurwa mu maboko ya asosiyasiyo, biri muri bimwe mu bizigirwa mu nteko rusange twateguye izaba ejo bundi. Bizabikemukira mu nteko rusange, ariko nta bibazo bya Juvenal njye na Juvenal nta kibazo dufitanye. Ikibazo ntabwo nabyita nk'ikibazo, ntibizigirwamo mu nteko rusange kugira ngo byemezwe bive mu nzira akorwe na handover nibiba ngombwa. Mu by'ukuri inteko rusange izaba igamije gusuzuma no gufatira hamwe ibyemezo byo kuba ekipe yari isanzwe icungwa na kampani Kiyovu Sport Company kubyimuriwe muri Kiyovu Sport Association, no gufatira hamwe ingamba zirambye z'ubuzima bwa ekipe umunsi ku wundi. Abavuga ko twatumije inteko rusange kugira ngo dusubize ngo twegure nka komite yatowe, ntago ariko bimeze. Twe twaratowe nka komite kandi twatowe tuzi ibyo dushobora gufasha Kiyovu, n'abatatubonamo ubushobozi wenda nabo bazitabira iyo nteko rusange, nabo baziyamamaze niba ngombwa nabo. Ariko byo kuvuga ngo twebwe turata ekipe, abantu batowe turi abayovu, icyo cya mbere ntabwo wakwiyambura ubuyovu. Abavuga ko nta bushobozi bwo nibategereze ari byo bazabona, bazajije bafite ibyo babonye. Ariko abantu bavuga ibyo bashatse, ibyo ntabwo njye mbiha agaciro, ibyo abantu bavuga ntabwo mbiha agaciro, ariko ntabwo ariko bimeze. Ubutumwa ku bayovu ni nk'uko akenshi nkunda kubibabwira iyo mbonye umwanya, Kiyovu Sport ni ikipe y'abafana kandi benshi banayikunze, banashaka ko impinduka zizagaragara mu ikipe yabo, ikaba yatwara n'igikombe. Niyo mpamvu bagomba kuba hafi y'ikipe,
no kuba hafi ya ekipe bitabira ibikorwa byose bya ekipe bakurikirana ubuzima bwa ekipe umunsi ku wundi tukungurana inama n'ibitekerezo natwe turahabahereye nk'abayobozi tubafashe twubake ikiyo bitandukanye icyo mbasaba ni ukuba hafi ya ekipe yawe hari kwitabira biri mu buryo bwinshi butandukanye iyo baje kureba imyitozo bakagera bakaza no kuri match ari benshi bifite icyo bifasha ekipe ndabakangura kuza kugaruka ku kibuga bagaruke ntaho bazashyira kiyovu ni yabo nagaruke ku mikino ya kiyovu twaba twasuye babe bari iruhande rwa ekipe yabo ariko ndabakangura kugaruka ku kibuga ari benshi inteko rusange by'umwihariko ndatumira abanyamuryango ngo bazitabire baze kugira ngo tugire ibyo dukora ariko n'abatari abanyamuryango ari abakunzi ba Kiyovu Sport baremerewe kuza muri iyi nteko rusange bagakurikira ni bimwe muri bimwe bituma bakurikirana ubuzima bwa ekipe umunsi ku wundi ariko abanyamuryango ndabashishikariza kuzitabira ari benshi kugira ngo ibibazo turimo tugire uko tubikemura kandi neza turusheho kubona umwanya wo kubaka ekipe kuko tugiye gutangira imikino igiye gusubukurwa ndagira ngo baze tubikore hakiri kare ubundi ubuzima bukomeze kandi ndabizeza ko bimeze neza.